Samweli wa kabiri igice cya 6. Isanduku y'isezerano igera i Yeruzalemu. Dawidi yongera gukoranya intwari zose mu ngabo z'Abisirayeli zigera ku 30,000, ajyana nazo ibara mu Buyuda kuzana isanduku y'Imana, yitirirwa izina ry'Uhoraho Nyiringabo, uganje hagati y'amashusho y'abakerubi. Bayikura kwa Abinadabu wari utuye mu mpinga y'umusozi, bayishyira mu igare rishya rikururwa n'ibimasa. Uza na Ahiyo, abahungu ba Abinadabu, bayoboraga iryo gare. Bayikuye mu nzu kwa Abinadabu, Ahiyo ayijya imbere. Dawidi n'abandi Bisirayeli bose bari kumwe bishimira imbere y'isanduku y'Uhoraho bacuranga inanga z'amoko yose, zirimo inanga z'indoha n'inanga nyamuduri, bavuza n'ishakwe n'ibinyuguri by'ibyuma birangira. Bageze ku mbuga y'Inakoni, ibimasa byakururaga igare biratsikira. Uza arambura ukuboko afata isanduku y'Imana kugira ngo ayiramire. Uhoraho arakarira Uza cyane, amutsindaho, amuhoye icyo cyaha. Nuko Uza agwa iruhande rw'isanduku y'Imana. Dawidi ababazwa nuko Uhoraho yishe Uza. Aho hantu bahita Peresi Uza, niryo zina ryaho na n'ubu. Uwo munsi Dawidi atinya Uhoraho, niko kwibaza ati, isanduku y'Uhoraho yaza iwanjye te? Ahitamo kutayijyana mu murwa wa Dawidi, ahubwo ayijyana kwa Obedi Edomu w'Umunyagati. Isanduku y'Uhoraho imara amezi 3. Uhoraho aha umugisha Obedi Edomu n'abe bose. Hanyuma umwami Dawidi amenya ko Uhoraho yahaye umugisha urugo rwa Obedi Edomu n'ibye byose kubera isanduku y'Imana. Nuko ajya kwa Obedi Edomu, avanayo isanduku y'Imana, bayijyana mu murwa wa Dawidi bishimye cyane. Abayihetse bamaze gutera intambwe 6, Dawidi atamba imfizi y'inyana y'umushishe. Dawidi abyinira imbere y'isanduku y'Uhoraho, yitakuma cyane, yambaye igishura cy'abatambyi. We n'abandi Bisirayeli bose baherekeza isanduku y'Uhoraho, bavuza impundu n'amakondera. Igihe isanduku y'Uhoraho yinjiraga mu murwa wa Dawidi, Mikali umukobwa wa Sawuli arebera mu idirishya, abona umwami Dawidi abyina yitakuma imbere y'isanduku y'Uhoraho, aramugaya. Isanduku imaze kuhagera, bayishyira mu ihema Dawidi yayiteguriye. Dawidi atambira Uhoraho ibitambo bikongorwa n'umuriro n'iby'umusangiro. Arangije gutamba ibyo bitambo, asabira abantu umugisha mu izina ry'Uhoraho Nyiringabo. Nuko agaburira Abisirayeli bose bahateraniye, buri mugabo na buri mugore ahabwa umugati n'inyama n'umubumbe w'imizabibu. Hanyuma bose barataha. Dawidi nawe arataha asabiraho mu rugo rw'umugisha. Maze Mikali umukobwa wa Sawuli aza kumusanganira, aramubwira ati, mbega ngo uyu munsi umwami w'Abisirayeli arihesha icyubahiro, yitakuma akagaragaza ubwambure bwe imbere y'abaja n'abagaragu be nk'umuntu udafite agaciro. Dawidi abwira Mikali ati, nzabyinira Uhoraho wantoranyije akandutisha so n'umuryango we wose, kugira ngo nyobore ubwoko bwe bwa Isirayeli. Ku bwanjye nzakomeza kwiyoroshya no kwicisha bugufi, nyamara ibyo ntibizambuza kubahwa n'abo baja uvuga. Mikali umukobwa wa Sawuli ntiyigeze abyara arinda apfa.